ariko se shaka do naguhaya ko kazi kuva ryari nkubwira ngo woze ibyombo ariko nari ngiye ukarangiza rwose ukarangiza reba doraha reba imyanda iri hano nturakoropa nuroze ibyombo iyi bogisi ntago nakubwiye ngo yinjanire ku muhanda hamwe negera moto ariko rwose ngiye kurangiza ngiye kubijyana ariko si umwana noneho nzamugira nibi nibi nibwira ngo akazi ukora iyo ntaguhaye ku murongo ndaza nta na kimwe nsanga wakoze urabizi igihe mvira ku kazi nsanga ibiryo bitarashya nsanga nta kintu wakoze ubundi wowe ubumaze iki hano ubumaze ariko bose mbabara rwose nukurya bumeze nk'uwicariye umwobo ntabwo nawangaragarije gira vuba ntaraza ngo ngutimbure sha uri kumva minota ibiri kandi gira vuba vuba seka usubu uri mu biki kandi wagize vuba kandi gira vuba vuba kanjya ne bogi si iminota ibiri dore uri kunyereza gira vuba vuba ubundi uba wariye ubundi waba bite byawe sha makuru ni meza iki kintu wikorera ni iki ngo bose aramakantu ngo amujyanire ku muhanda ajye gutega imodoka ngo harahagiye harahirya ngo bose wawe ninde n'uyu mugabo bose wanjye ubundi se wabite byawe ubuje hani wanjye gute mu mutungo wanjye ubuje ute unurira umukozi bogisi njyewe ndi kujya ku kazi ndi kumubwira najyanire iyi bogisi aya genda sha genda genda ubundi ahangaha ni nde wagutumiye ariko sha watumiwe nande ahangaha bashaka do gira vuba sha gira vuba ujyanire iyi bogisi sha gira aho gute namukorera sha nkakwereka sha kamamagara umuyobozi ndabona wowe sinzi ibintu urimo urumva wowe ukoresha hamagara se abayobozi halo bayobozi ndabona telefoni ibaye kompuzi bisende bigenda gute abayobozi ngabayobozi nibi nikorera cha kado telefoni abayobozi kado uretse ko kuno bogisi kado ikoreye amagara ubuyobozi ubanze bumve ibintu byanyu reba na ubundi ufite imyaka ingahe imyaka mfite 11 watangiye akazi ryari natangiye akazi mfite imyaka 9 n'igice nabaga hano uko yungu asa nkaho ari onkere wanjye warize kwiga mbyumva mu magambo ntabwo mbizi imana y'isi n'ijuru imana y'isi ibi ntabwo nanjye ntabwo natihanganira rwose umva kubwira wa mugabo urumva mu mategeko icyo agenwa yanyu urakizo amafaranga yanjye uyu mwana aho namukuye ntago uhazi ibiryo namugaburiraga ntago wigeze uretse gatobera none ikibazo akorera ibiryo ibyo akorera byose ariko aho namukuye aho mugejeje shaka zawe nari mabuze gutana amagambo nawe mure tugende kado turagaruka tuzanye n'abayobozi mujyane n'uzanamugarura shagana